Nabikubwiye, wa mwana bita Piastri bamuciyeho wo mu Australia, niwe twari tuzi ko azakomeza gukora akantu. Ugereranyije muri rusange ubu n'ubundi Piastri ntakiri uwa mbere se? Uteranije uwa mbere kuri classement general yaho banyuze hose. Kabisa niwe wa mbere, kuko ubu ngubu ubu tuvugana niwe wa mbere, afite amanota 146. N'umukurikiye n'uwo batwara imodoka imwe ufite 133, Verstappen azaho inyuma kuko mbere bagiye bamusiga. Ubwo rero nuko mu Butaliyani byagenze, Verstappen yarabasize aragaruka yongera kwigaragaza nk'umuntu uri defending champion, kandi nanone yongera babwira ati nyine ngiye mfite shampiyona eshatu nikurikiranya, ndashaka iya kane mu ntinye. Ubwo bavuye rero bajya ahantu bita Monaco ubu ngubu muri iki cyumweru. Monaco muri weekend. Monaco rero, iki gihugu cya Monaco bagiye kuresingiramo niho Formula 1 yatangiriye. Grand Prix ya mbere ya Formula 1 kuva yabaho mu 1950. Niho yatangiriye buriya. Nuko ngo rero iyo bahageze bari nka festival nyine bari bo baba babikora nkaho nka anniversaire y'ibintu byabo. Ariko nanone bakahajya burya aha Monaco ni wabo abashoferi benshi cyane, abakire niho batuye, n'abatlete benshi cyane, n'abakinnyi benshi cyane, buriya n'abaza football benshi bibera Monaco bitewe n'uko imisoro yabo ibiri hasi. Ntabwo bagira imisoro myinshi kandi bagira n'amabanki ameze nk'ayo mu Busuwisi. Buriya amabanki agira ibanga mu bintu nyine byo kurigisa imitungo n'ibiki. Ibyo bintu rero buriya abakire sinzi impamvu abantu bagira amafaranga menshi ari bo baba badashaka kwagenda kwajya hanze. Abakire barahakunda. Ahangaha niho Hamilton aba, ba Leclerc, usibye Verstappen ukibera iwabo mu Buholandi, abandi benshi niho baba. Nuko ngo rero ubundi Verstappen ni Umubirigi, ni Umuholandi, abiki muri ni Umuholandi ariko akaba agiramo n'akantu k'Ububirigi. Buriya Ubuholandi n'Ububirigi kubera ukuntu ibintu bituranye cyane bimeze nk'u Abahorandi benshi bafite uturaso tw'Ububirigi, n'Ababirigi benshi bafite uturaso tw'Ubuholandi. Buriya mfite abantu b'abashuti banjye ba mu Bubiligi baravuga ati inshuro nyinshi bajya nko kunywera mu kabari ko mu Buholandi bagataha mu Bubiligi. Kandi si uko ari hafi, ahubwo bo bagira n'imihanda y'ama highway. Ahantu nk'iyo y'ibirometero nka 200 bakagenda nk'amasaha 3. Cyangwa yose iminota. Kuko hariya kabisa izi kamera zinaha za 80 ntizibayo. Ugomba kwandika umuvuduko wa 200. Rero Verstappen ni Umuholande. Tutabimenye rero ujye nk'ahantu mu highway nagiye Bugande bangurura imihanda tuvuye bitewe urabona ko umuntu batwaye we ajya mu murongo ujyanye n'umuvuduko cyane. Prisi accelera cyane agenda agira ahantu he ahurira n'abandi agenda avandi yinjiramo ubwo.